komisiyo ishinzwe gukurikirana imikoreshereze y'imari n'umutungo by'igihugu kuri ya gatatu yakiriye tumwe mu turere tw'intara y'Uburasirazuba bikaba byari mu rwego rwo gusobanura amwe mu makosa yagaragajwe na raporo y'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta. Utu turere turimo Bugesera, Nyagatare, Rwamagana ndetse na Kayonza. Kwizera John Patrick dufite inkuru irambuye ko tuzashyira mu bikorwa tukirinda gukomeza kwitaba ariko tukarushaho uko kunoza. Akarere ka Bugesera kabajijwe ku bibazo bijyanye n'amafaranga y'abagenerwabikorwa ba VUP atinda mu mirenge sako adahabwa abanyirayo. Aka karere kandi kabajijwe ku kibazo cy'amafaranga agera kuri miliyoni 12 yatanzwe nk'inkunguzanyo agamije kuzamura abaturage ataragaruka. Kuri ibibazo umuyobozi w'aka karere Mutabazi Richard avuga ko amakosa agaragaye agiye gukosoka. Birumvikana kugira ngo dutumizwe hano nuko bitameze neza, hari urugendo dufite, hari ibyo tugomba gukosora. Ibyo mwarimu mvuzeho by'amafaranga ahabwa abagenerwa ibikorwa ba VUP byagaragaye ko harahatinda kuri konti z'imirenge sako ataragera ku muturage, kandi ari we umushinga ugendereye ngo azamuke. Aho turasabwa kubikurikirana, kandi hari ingamba twafashe n'inama twagiriwe hano turazishyira mu bikorwa. Aho ndetse turimo tunateganya ko amafaranga azajya ava mu karere yishyurwa umuturage biciye kuri telefone bidaciye ku yindi konti. Hari ibindi byagiye bigaragazwa mu gukurikirana amasoko yatanzwe, imyubakire y'ibikorwa remezo tuba twavuze, kugenzura kubuziranenge bwuzuye kw'ibyavuzwe mu kubara hagenderwaho gukora contract byatanzwe. Ibyo nabyo twabyakiriye, kandi n'ubundi ni ukongera ubugenzuzi n'ubundi birakorwa, ariko iyo hari aho byagaragaye ko bitakozwe neza kiba ari ikimenyetso cy'uko dukwiye kongera uko twabikoraga, cyangwa se ijisho dushyirayo rikiyongera cyangwa akaba menshi. Akarere ka Nyagatare nako kabarijwe mu ruhame na komisiyo ishinzwe gukurikirana imikoreshereze y'imari n'umutungo by'igihugu ku makosa yagaragajwe muri raporo y'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta. Aya makosa yiganjemo itangwa ry'amasoko mu buryo budakurikije amategeko, ndetse no kuba hari rwiyemezamirimo wishyuwe miliyoni 11 inshuro ebyiri. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'akarere ka Nyagatare Hategekimana Fred aragaragaza zimwe mu mbogamizi zabayeho. Ni ku masezerano agera muri 18 mu byukuri aho twagiye duhura rimwe na rimwe navuga ko ari n'imbogamizi mu bijyanye na muri iki gihe cya lockdown. Iyo narebye yose nk'uko twagiye tunabibagaragariza aho bitadukundiraga bijyanye n'uko byabasabaga kubanza kuzana na za performance security muri correspondence twagendaga tugirana bakatwereka ko bagize ikibazo cyo ko bahita bazibona. So bigenda bifata iyi minsi bitubera imbogamizi. Icya kabiri nacyo cyabayemo ni some challenges twagiye tugira muri system dukoresha y'umucyo, ariko tukagera dusaba support nanone kuri help desk ku masezerano namwe namwe. So biza kugenda ibi ngibi tuviramo gutuma hagenda hazamo bukererwa mu gusinya amasezerano nk'uko twabiganiye n'abagenzuzi. Ariko banyu kwa badepite yose amasezerano akaba yaranasinywe ko ari 18 ndetse akaba yaranashyizwe no mu bikorwa kugeza uyu munsi. Abadepite bavuga ko hakwiye gushakwa umuti w'ibibazo byagaragajwe n'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta. Komisiyo ishinzwe gukurikirana imikoreshereze y'imari n'umutungo by'igihugu buri mwaka ibariza mu ruhame inzego n'ibigo byagaragaweho amakosa y'imicungire y'imari n'umutungo by'igihugu mu isesengura rya raporo y'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta. Kwizera John Patrick, Kigali.